umuhesha w'inkiko yicara ahindagura abandi bahesha b'inkiko ajya gusaba polisi ngo kunkura mu nzu. Ntabwo nzi rero niba ahantu hatarabereye cyamunara umuhesha w'inkiko ashobora gufata ikibazo cyo kuza kunkura mu nzu n'umuryango wanjye, kuko ahantu haguze ari aho umuryango tugomba gutura. Icyo nsaba ni ukurenganurwa, ndasaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika amfashe andenganure muri iki kibazo nahuye nacyo, kuko hari inzego z'ibanze zakadufashije zaranteragiranye. Uyu ni Macumi Jean Baptiste, umuturage utuye mu mudugudu wa Gashara mu kagari ka Ngiryi mu karere ka Gasabo, akaba ari mu murenge wa Jabana ho mu mujyi wa Kigali. Ararira yo kwarika ndetse natabazanya kubaho Perezida wa Repubulika kugira ngo abe yabasha kumurenganura kucyo yita karengana arimo gukorerwa n'umuhesha w'inkiko witwa Vugimana Celestin. Naje kugura umutungo ku itariki 30 z'ukwa 8 2018. Umutungo nyimara kugura ugura na wizeye Imana Vena na Ruswa Imana Josué. Abo ngabo twaguraga hari amafaranga bashaka kwishyura ngo umuhesha w'inkiko basabwaga ngo umuhesha w'inkiko baramwishyuye, ko nanjye nabonye na fagitire ze. Ariko nza gutungurwa ko umuhesha w'inkiko nyuma yaje gushaka kunkura mu nzu. Akarengane nakorewe gakomeye ni uko nagerageje no gutakambira n'inzego zishoboka zituye inangaha mu kagari hose ndenge nangerayo, ariko ibimenyetso bimwe ndabyimwa by'uko nta cyamunara yabereye ahangaha. Gusa icyo nabashije kumenya, numvise ko umuhesha w'inkiko ashobora kuba yaribye UPI yahana akajya kuyitereza ku wundi mutungo ntazi, kuko nta n'ubwo nagombye kubimenya. Icyo nabona cyo ni uko uwo muhesha w'inkiko Maitre Havugimana Celestin akorana bya bugufi n'inzego z'ibanze zishoboka. Abantu bo kundengera aha ni mu mudugudu wa Gasharu, ariko ngeze mu kagari Gitifara nteragirana ahesha kiya Alfonsine. Ibyo ngibyo ni akarengane gakomeye cyane nakorewe. Ni ukuvuga ngo guhera kuri uno munsi umuhesha w'inkiko yicara ahindagura abandi bahesha b'inkiko ajya gusaba polisi ngo kunkura mu nzu. Ntabwo nzi rero niba ahantu hatarabereye cyamunara umuhesha w'inkiko ashobora gufata ikibazo cyo kuza kunkura mu nzu n'umuryango wanjye, kuko ahantu haguze ari aho umuryango tugomba gutura. Icyo nsaba ni ukurenganurwa, ndasaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika amfashe andenganure muri iki kibazo nahuye nacyo, kuko hari inzego z'ibanze zakadufashije zaranteragiranye. Twashatse kumenya mu mizi imiterere y'iki kibazo twegera Uwizeye Imana Verena, ari nawe wari wagurishije uyu mutungo we n'umugabo we basezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko. Avuga ko uyu mutungo yawugurishije ngo bitewe n'uko n'ubusanzwe hari hamaze gukirwa ku cyamunara na Maitre Havugimana Celestin, ngo ariko akamusaba ko yakagombye kwishakira umukiriya kugira ngo yishyure amafaranga yari yaciwe n'urukiko asaga 180,000. Nyuma y'uko amaze kugurisha uyu mutungo ngo yasanze koko Havugimana Celestin UPI yaramaze kuyigwatira, amusaba ko yamuha 400,000. Ntibabasha kumvikana ngo kubera yuko we yamuhaga 350,000 haza kwiyambazwa urugaga rw'abahesha b'inkiko. Aduhinzira yuko twajya ku rugaga. Tugeze ku rugaga baduhamagarira uwitwa Havugimana Celestin, araza baratwumvikanisha. Bamusabye expertise asanga ntawe yakoze. Bamubara ibintu yaramaje gukora 200,000 turamwishyura. Tumusaba ko yari kuri umutungo, kuko umutungo twagurishije hanyuma nyamacumi agahabwa mitansiyo. Ntabwo ari umutungo yawurekuje, ahubwo asa yongera kweshwa na Rwagasana wa wundi ugenda nyiba buri munsi. Yarongeye atanga amatangazo ariko avuga kuko agiye kugurishwa Nyacyonga, kuko hari n'agapapuro dufite yanyandikiye ambwira ko ansohora mu nzu ariko inzu atari iyanjye. Kubera ubujura nari nagiye nkorerwa kandi nari mfite ibintu ngomba gukurikirana, kuko n'akazi nkora Nyacyonga, nasabye uwitwa Mukagari w'Experience ari mukuru wanjye ko yancumbikira. Yarancumbikiye rero, kuko icyo yahigaga n'aho hantu nabaga ndi ahariho hose. Yahise aza we akorana n'uwo nguwo Celestin bakora expertise y'aha ngaha, ariko ntiyigaragara kuko bakimara kubona ko ari amanyanga ibintu byose barabidushije. Tuganira n'abaturage batuye mu mudugudu wa Gasharu, bavuga ko nta cyamunara yigeze ibera kuri uyu mutungo Macumi yaguze, bityo ko kumusohoramo ibi ngibi ngo ari amanyanga akomeye cyane, bakanabifata nk'akarengane yabakorewe. Jyewe ndahatuye kandi ndahahora nkanahirirwa, hano nta cyamunara kigeze kibera hano muri uyu mudugudu wa Gasharu. Ntacyo twigeze tubona, kuko iyaba twarakibonye byakagombye kuba abaturage bose babiza, ariko nta cyamunara igeze ibera hano. Aramutse asohoyemo mwabyakira mute? Ibyatubabaza cyane, kubera ko byaba ari akarengane k'indengakamere. Njyewe rero kuva muri iyo nzu mbyumva gutyo,
numva yuko ngashaka gusohorwa mu nzu ngo hatejwe cyamunara ariko njye nkabuye cyamunara ntayise ubwo byatubabaza kubera ko yaje adusanga ari umuturanyi kandi tukaba tuzi impamvu tutazi impamvu zishobora gusohokamo yarahaguze twagiye mu mudugudu wa Nyange kugira ngo tumenye ibijyanye n'iki cyamunara abaturage mu buryo bweruye bavuga ko icyamunara cyabaye ku manywa ya Rukamba ariko ngo uyu metere akaba yaragurishije umutungo n'ubusanzwe utari kuri Verena cyamunara ngiyewe nageze hano numvise ko hano hagiye kuza icyamunara ariko mbona nta kintu kigize gikorwa kigaragaza ko iki cyamunara ko kiribuze kwabera kuko hari ukuntu batanga amatangazo ukabona yari hano ahantu hatandukanye nzanze kumva kuko ibyo bintu ngo mbirebe ariko mbona ngiyewe birimo amanyanga kuko ntacyagaragaza ko cyamunara kigomba kuhabera ariko ukabona koko abaje muri cyamunara bari aho ngaho n'abaguzi bahari gusa ngiyewe ntabwo nahatinze ariko icyo mbona cyo icyamunara cyo cyabereye aho ngaho icyakorwa rero ngiye mbona aba bantu barenganurwa niba hari byaragaragaza ko icyo cyamunara cyagombaga kubera hano uwo nguwo wagurishije yagurishije amafaranga ayatwara yose kandi ikigaragaza ko harimo n'amanyanga cyane arangije aratandukira ajya n'ahandi numva rero ngewe harenganurwa abangaba ba nyiri iyi mitungo n'ibyabo bindi bagiye babatwara mu buryo bw'amanyanga nabyo nk'ubuyobozi bubishinzwe ukabarenganura rero tugiye kujya tuba amaso nk'abaturage ejo tutazashiduka abana gurishije ahantu habandi kuko turi kubona aba bantu ari abanyabinyoma nuko njye nabibona kuba haragurishijwe hano bakashaka gusohora umuturage mu wundi mudugudu ubona ari iki kibyihishe inyuma njye ndabona ari hohoterwa rikaze njye ndabona rwose ari ibintu byarenze ukwemera ni ibintu utamenya ni politike mbese ndi kumva njye mwarenganura aba bantu bagenda babura ibyabo gahoro gaho nk'uko bishimangirwa na Mukarubega Esperance wari wacumbikiye umuvandimwe we aho avuga ko nawe ibyo yabonye ari agahomamunwa ngo nubwo haje kwiyambazwa inkiko ngo uyu metere avuga Imana Celeste mu rukiko akavuga ko ngo atigeze agurisha uyu mutungo ngo ahubwo umutungo yagurishije ari uri mu mudugudu wa Gasharu baraza barahagurisha uwo Celeste ngiye kubona mbonazanya abantu isoko rirarema nk'iryo ku cyumweru ryo kujyana mu isoko baraza baragurisha imodoka zirahagarara baraje ku cyamunara ya mbere ndamuhamagara ndamwegera ese uwa mugabo we ko ntabwo tuziranye pe ndiko nanamubajije ahantu ko ari mu wanjye ko namucumbikiye ko atari mu we uhoragurisha ushingiye kuki arambwira ati ibyo ndimo ntabwo ubize muri umuntu we ni igisambo ubwo yarakuriye niko yansobanurije fata kino cyangombwa cyanjye ndakijyana nkijyana hariya kuri mashini ngo ndebe ko hari undi muntu wanditseho nsanga nta wundi muntu wanditseho baragurisha baje umunsi wa mbere ntibagurisha biranga umunsi wa kabiri baraza ntibyakunda umunsi wa gatatu nibwo bagurishije bagurisha miliyoni 2,250,000 noneho amaze kugurisha arambwira ati ubwo uzakurikirana murumuna wawe njyewe nzi ko ahantu hose ari nzamutesha umutwe niko yansobanurije ndavuga ntireka ibi bintu ntabwo nabyihererana niba umuntu angurishiriza inzu n'ubundi nyirimo imaze nk'uyicumbitse kubera ko twagiye ku kagari njyanye n'uyu murumuna wanjye baduha urupapuro ngo rwo gusohora ibintu bye ngo bakabijyana hanze ariko ku itariki ngo ku minsi itanu ntangiye gutanga ikirego ku rukiko ntanze ikivudezwa ku rukiko tugiye kuburana turatsindwa inshuro ya mbere turajurira inshuro ya kabiri turatsindwa aravuga ngo ntago hano ngo bigeze bahakandagira ngo ntago bahagurishije Mukanagana Fulgencia ni umukuru w'umudugudu wa Gasharu ho mu kagari ka Ngiryi avuga ko uyu muturage we haramutse asohowe muri iyi nzu ngo yabarenganyijwe cyane ngo dore ko banakoze raporo zigaragaza ko uyu mutungo arimo gusohorwamo yawuguze mu buryo bwemewe n'amategeko uyu muvandimwe aguri naha yahaguze koko ndi umuyobozi ariko nyuma yabwo nta nyuma yabwo tuza kumva ko hari umuntu waje kuhagurisha ariko cyamunara cyane n'amatangazo twabonye mu mudugudu wa Nyange ahagana hasi muri Nyacyonga
twebwe rero mu gasharo ntabwo twize tubona cyamunara kuko uziko iyo cyamunara ibaye biba ngombwa yuko baguha amatangazo agaragaza aho iyo cyamunara izabera ntayo rero twebwe twabonye ari nayo mpamvu yadusabye kugira ngo tumwandikire ibarwa igaragaza yuko nta cyamunara yahabaye twarayimuhaye ibarwa tuyikuye kuri komite y'umudugudu ubwiri mu zindi nzego zindi ariko twe twakemuye ibyo tugomba gukemura ku ruhande rwanyu bivuze ngaramutse asohowe muri iyi nzu kaba ari akarengane akorewe kubera ko umuhesha w'inkiko agaragaza yuko iyo nzu ariyo UPI yayo agaragaza ntabwo ari yaho ngaho yatangiwe cyamunara iyo agaragaza niyo yatangiwe cyamunara niyo mu wanyange ariko iyagaragaza akaba ariyo mu gashara cyo gera asohotsemo yabakorewe akarengane kubw'uko bigaragara yuko nta cyamunara yigeze iba mu mudugudu tubereye umuyobozi mu gushaka kumenya mu buryo bwimbitse Icyateye Metre yavuga Imana Celestin kugurisha umutungo uri mu mudugudu wa Nyange akajya kurangiza urubanza mu mudugudu wa Gasharu yagize ati Umutungo watezwe n'uwa wize Imana Zurena ko akora ari oro uyishyizwaga macuje n'ahantu nahuriye n'umutungo kandi aho uri mu Gasharu ingira ngo iyo bafishe amatangazo ntagasinyika umuturage asinyishwa kwa gitsi ibyo gitiva akamenya aho cyamurari umuntu agatanga amatangazo ahantu hose yagiye ayatanga abitabira bakitabira ubwo rero sinzi ukuntu inyungu ahantu habereye cyamunara abaturage bose ntabwo ari ngombwa kugira ngo bahamenye bisaba bifite n'inyungu iyi cyamunara yabereye mu mudugudu wa Nyange se yari igamije ubwo sinzi wayikoze ubwo wabaza neza uwayikoresheje ariko ubwo si njyewe sinzi uwatsinze muri iki cyamunara nawe twavuganye nawe ku murongo wa telefone aho mu ijwi ryeruye yagize ati ngo ndumva yakurikirana Metre na Verena agiye ntagiye naguze n'urukiko ntago zanguze n'amacumu icyamunara cyabereye akandi macumu Jean Baptiste yagaragaje inyandiko zitandukanye aho yandikiye urugaga rw'abahesha b'inkiko agaragaza ibijyanye n'akarengane Metre Celestin arimo kumukorera urugaga rw'abahesha b'inkiko narwo rumusubiza ruvuga ko ibyo uyu muhesha w'inkiko yakoze binyuranyije n'amategeko ngo kuko bamubajije icyo yagendeyeho ajya gukora kino cyamunara bakabibura ndetse bakanashimangira ko bagiye kumukurikirana ubwo twavuganaga n'umuyobozi mukuru w'urugaga rw'abahesha b'inkiko yatubwiye ko yitabiriye inama ariko atubwira ko azatuvugisha ku bijyanye n'iki kibazo ubwo bazagira icyo badutangariza mu buryo bwimbitse ku bijyanye n'iyi mikorere itungwa gatoki kitari myiza ya Metre yavuga Imana Celestin tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataka ikibazo cy'imikorere idahwitse itungwa gatoki abahesha b'inkiko b'umwuga ntabwo cyumvikanye muri aka karere ka Gasabo gusa kuko byigeze no guteraza ikibazo cy'ingutu mu karere ka Rubavu aho umuhesha w'inkiko yagiye kugurisha umutungo w'abaturage ibyo bavugaga ko birimo amanyanga abaturage ku manywa y'ihangu bakamuhata imihini hakwibazwa igihe aba bahesha b'inkiko bamwe bazanogereza akazi kabo ndetse no kureka kurenganya abaturage mu gihe ari ikintu gikomeza kugaruka mu matwi ya rubanda bikakuyobera BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi